Ya okay, nkuko kizira ku Mukristo kuba yatangira kurya adasenze, natwe hano kirazira ku Muhigo TV kuba twatangira kukugezaho inkuru tutamanje kugukomera amashyi wowe bakanze subscribe. Reka tumanze dukomere mu mashyi abantu bose bakanze subscribe hano ku Muhigo TV bakemera kudushyigikira. Okay, byari byo ngibyo nawe nkwibutse utarakanda subscribe hano ku Muhigo TV ko igihe ni kingi ngo ube wayikanda nawe ukadushyigikira maze tukajya tubana mu myidagaduro mu mikino muri sport byinshi bigiye bitandukanye umunsi kuwundi. Manuka aho ngaho handitse ijambo ry'umutuku hasi handitse subscribe ubundi uhita ukanda ku nzogera kugira ngo uge nitujye twaploading ikiganiro hano ku YouTube ikite kikugeraho mu kanya nk'ako guhumbya. Nje wigaruki hano ni Sami ku Muhigo TV nkuko mumaze kubimenyera uyu munsi mbazaniye inkuru ivuga ku muhanzi Bruce Melody. Nywa umuhanzi Bruce Melody nkuko mubizi niwe muhanzi ukomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda yaba mu buryo bujyanye ni kofi cyangwa se bujyanye n'amafaranga ndetse no kubaka izina niwe wa mbere byo simbigarukaho. Mezi abiri atambutse nibwo hagiye hanze inkuru ivuga ko Bruce Melody yaba yaguze imodoka ihenze cyane dore ko byavugwaga ko iyo modoka ishobora kuba ihagaze amafaranga arenga ibihumbi 200 by'amadolari ya Amerika. Ayo arasaga hafi miliyoni 200 z'amanyarwanda. Ayo makuru akimara kujya hanze ibinyamakuru byinshi byasamiye hejuru maze niko kwegera umuhanzi Bruce Melody ariko we abihakana yivuye inyuma avuga ko atazi ayo makuru aho aturuka. Ya abantu benshi nibaje kuvugwa rumwe kuri ibyo bintu kuri ayo makuru yavugwa ku muhanzi Bruce Melody. Bamwe barabyemezaga abandi bakabihakana dore ko ababyemezaga babishingiraga ko nabwo hari acimise Bruce Melody abonye deal yasinyiye ikamuhesha arenga miliyari y'amanyarwanda. Nyuma nibwo twaje tubona gutya Bruce Melody ashize hanze amafoto y'imodoka ye ndetse anayishyira ahagaragara yemeza ko bya bintu byavuzwe ari byo nubwo byari yari yaramanje kubigira ubwiru ariko buriya hari ikintu kiba kigoye guhisha iyo rumostari. Ya ubu ngubu rero iyi modoka irimo hano mu gihugu cy'u Rwanda ndakumenyesha ko ari yo modoka ya mbere igeze mu Rwanda ihenze. Nta wundi muntu urayitunga iriya modoka yo mu bwoko bwa Brabus Benz kuko niwe wa mbere uyigejeje muri iki gihugu cy'u Rwanda. Rero ibindi bivugwa kuri iyi modoka nuko bari bazi ko iyi modoka nigera mu gihugu cy'u Rwanda nta muntu watinyuka kuyihagarika irimo igenda ariko byaje gutungurana mu minsi nk'itatu ishize ubwo yari arimo agenda mu muhanda maze umupolisi akamuhagarika akamubaza ati bimeze bite Bruce Melody nawe aramubwira ati ni sawa ati carte jaune irihe ati ngiye ati perimirihe ati ngiye ati se wajyanye wabara yakoresheje controle ati nabyo ngibi ibi byemeza. Rero iyi modoka ni imodoka isanzwe nk'izindi nkuko yageze mu gihugu cy'u Rwanda dore ko n'ubu ngubu igize ikintu ikora kitemewe nayo yahanwa nk'izindi modoka nta kuvuga ngo irahenze cyane. Sore kangu shimire wowe ariko nawe nago twagenda tutongeye gukomera mu mashyi abantu bateza amatwi iyi nkuru reka tubanze tubakomere mu mashyi nabo kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza. Ngena ningira umwami Samuel hano ku Migo TV kanda subscribe niba utarayikanda kugira ngo tujye tubana umunsi kuwundi.